bitunguranye neza neza ku kigo cy'imirwano ingabo za Afrika y'epfo zatangiye gusaba ubwumvikane bweruye n'igisirikare cya M23 intare za Salambwe by'umwihariko General Sultan Makenga bamwinginga ko ngo yareka kwica abasirikare babo ndetse ngo katakagombye kwifuza ko igisirikare cya Afrika y'epfo ngo kiza ku butaka bwa Kongo ngo kije kurimbura buri cyo gisanze ngibyo abatutsi ngo ndetse ngo nibindi M23 rwanira byose ngo yagakwiye kwicara ngo na leta ngo bakabyumvikanaho ubutegetsi bwa Kinshasa bwatunguwe bikomeye bukibona ko ingabo za Afrika y'epfo zatangiye gushaka kunegosia na M23 bo bahora bita teroriste ngo ndetse n'umutwe ufashwa n'u Rwanda mu buryo bwihutirwa cyane ku kigo cy'imirwano. Ariko si ibyo gusa, ingabo za Afrika y'epfo benshi baravuga neza ko ngo zifite agahinda gakabije cyane cyane zibazwa mu butaka bwa demokrasi ya Kongo by'umwihariko mu bikorwa bya Samedi RC kugeza ubu ngo zamaze guhabuka ndetse ziranatinya mu buryo bukomeye cyane. Ese iki kibazo cyifashe gute? Amakuru arambuye turaje tugarukaho neza gatanu kuri gatanu. Igoma, ibintu byongeye guhindura isura mu buryo bukomeye cyane nyuma y'uko abasirikare barinda umukuru w'igihugu cya Kongo bari ku kigo cy'imirwano ngo baje kurwanya M23 batinyutse bakinjira aho bita majengo bagahita no muryango ndetse n'abakomokaho bose abaturage bakarya karungo mu buryo bukomeye. Iyi myigaragambyo karundura yahitanye ibitari bikeya amazi ubutegetsi bwa Kinshasa burongera burinumira nyuma y'ibibazo by'ingutu kugeza ubikomeje kumvikana muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Ibyo amakuru atandukanye neza neza akomeje kumvikana ku kigo cy'imirwano kuri zi raporo nyinshi cyane z'ubugome n'ubugambanyi buhambaye buri kumvikana Igoma. Byose turaje tubivugeho neza tubabwira kantu ku kandi ku makuru aramutse avugwa. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande abasirikare babiri ba FARDC bambuye umushoferi nanone Igoma bamwambura amafaranga menshi cyane. Ese uyu mushoferi wari utwaye amakamyo yaraturutse hehe? Ibi nabyo byateje izindi mpagarara zikomeye mu gihe abaturage batari bibagirwa ibikomere by'ubwicanyi buhambaye abasirikare ba FARDC bakomeje gukora muri uyu mujyi mu gihe babeshiraga abo bita Krantivorehe kugeza ubu ngo batakibazwa kuri ubu butaka. Si ibyo gusa ariko nanone hafi na Arimbongo neza neza muri teritwari ya Rubero harumvikana indambushi ikomeye cyane M23 yateza abasirikare ba FARDC igahitana abasirikare benshi cyane ikabacucuma mu buryo bukomeye ikongera kubambura ibikoresho bya gisirikare bihamba ibiri no ku rwego rwo hejuru ndetse n'imbunda zikomeye. Ibi byose bikaba byongeye kugira Kinshasa nk'inkuru y'incamugongo kugeza ubikomeje kumvikana ku kigo cy'imirwano. Mwondosi Akiri raporo yatanze rwose ngo ntigeze ishimisha ngo bitabwa na Ciwewe ukuri ibikorwa bya gisirikare byose by'igisirikare cya Kongo. Amakuru arambuye cyane turaje tuyagarukeho. Ariko nanone ku rundi ruhande Kongo yabuze perezida ibura n'abaturage, ayo ni amagambo akomeje gusubirwamo n'abanyekongo ubwabo kugeza kano kanya ngo badambiwe neza ibyo akavuye n'imiduruvanganyo byaranze iki gihugu kugeza ku ngoma ya Gisekedi noneho ngo bikaba kasa mutwe ubu igihugu cyose gisa nkaho kiri mu kaga gakomeye. Ese ibi byose birasobanurwa gute? Byose bikubiye mu makuru atandukanye ku mutekano politike na diplomasi. Ikaze mwese nshuti zacu z'akadasohoka none twongere duhurire hano turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa maze mwibuke kubana natwe mukanda like subscribe kuri ubu tumutuku mukore no kunzogera tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Ibintu byadogereye ku kigo cy'imirwano nyuma y'uko perezida Félix Antoine Tshisekedi ndetse n'abafatanya kuyobora urugamba barimo General Christian Chiwewe Songwesa ukuri abasirikare ba Kongo wahise uhamagara Cyril Ramaphosa amubaza iby'abasirikare be kugeza ubu batangiye kwivangamo batanga icyo bise propaganda ikomeye cyane nyuma y'amashusho yongeye gukwirakwira kuri rezo sosiyo ku mbuga nkoranyambaga muri rusange. Umusirikare wa SANDF igisirikare cya Afurika y'Epfo agaragara aburira General Sultan Makenga ndetse asa nk'umusaba ubwumvikane amubwira ati General Makenga hagarika kwica abasirikare banjye ntabwo wifuza neza ko wabona igihugu cyacu nka Afurika y'Epfo kiza cyose n'ingabo zacyo maze ubundi kikaguhuriraho maze kikarasaba abaturage bawe wibwira ko uje guhungura ukabazana ku butaka bwa Kongo. Turabizi neza ko mubaye mu buzima bwa nyabwo tuzi ko n'iki kibazo turimo ngari ikibazo cya politike kandi tuzi neza ibyo kugeza ubu murwanira ariko nanone tunababajwe n'ibyo murimo ariko ndakumenyesha singusaba rekeraho kwica abasirikare banjye ntabwo yifuza kubona igisirikare cya Afurika y'Epfo cyose kiza kikarimbura ikiri ku butaka bwose bwa Kongo kugeza ubu ibingo byakubana bibi kurushaho kugeza ubutegetsi bwa Kongo bucyumva ayo magambo ndetse bukabona abasirikare ba Afurika y'Epfo kugeza ubu benshi bari kuvuga ko bafite agahinda gakabije batangiye gutanga adresse y'ibikorwa kugeza uko byagakwiye gukorwa ndetse akongera kumvikana kugeza ibikorwa bya gisirikare ngo byo banze kwitabira. Hanumvikanye kandi byinshi kugeza ubu bituma ngo abasirikare bakomeza kwicwa mu buryo bukomeye nk'igihano gikomeye cyane
Afrika y'Epfo igomba kugenerwa ngo yishuye muri ibikorwa ngo kugeza ubu bya gisirikare by'ubucancuro ku butaka bwa Kongo, ndetse ngo bikaba byaratumye abasirikare benshi ba Afrika y'Epfo batakaza icyizere cyo kubaho nyuma y'iminsi bamwe bari no kugaragara mu bigo bya gisirikare ngo ari kwiturikiriza amagrenade. Ibi byose nabyo byongeye gutera izindi mpagarara zikomeye zaratumye Cyril Ramaphosa atanga itegeko ndetse yihanangiriza abasirikare bari ku kibuga cy'imirwano gutongera gukora ibi byose ngo birimo ibyo kugandisha abasirikare no kwereka isi yose ko 23 yamaze gutsinda, ndetse ngo ikazamurirwa idarapo mu buryo bukomeye cyane. Niyo abasirikare ba Afrika y'Epfo batangiye gupfukama bagasaba General Sultani Makenga ko yabababarira ndetse ntakomeze ngo kwica abasirikare ba Afrika y'Epfo muri rusange. Mu gihe ibikorwa bya gisirikare byose bikomeje kujya mbere muri rusange, nabyo byumvikana mo abasirikare bari imbere ku rugamba kandi sasu ntirirobanura naryo ririca rwose. Ubwo hakumvikana ukuntu ngo General Sultani Makenga azareka kwica abasirikare ba Afrika y'Epfo cyangwa z'abaturanya muri FRDC kugeza ubu yinjiye mu mirwano mu buryo bweruye. Kandi SANDF yo ivuga ko iki kibazo ari cya politike cyagakwiye gukemurwa mu buryo bw'ubwumvikane hatabaye imirwano ngo ndetse no kurimbura abanyekongo bose. Ibi byose bigakuba bikomeje kumvikana kugeza ubu nk'ikibazo cy'ingutu na giseke dubwa atazi uburyo yakemura ngo ubwo yifashishamo n'abasirikare bacyumva kumurusha we akaba ashaka intambara yeruye yo kurimbura abaturage ba Kongo by'umwihariko muri rusange abari mu bwoko bw'abatutsi banavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Kugeza ubu noneho ibintu byongeye kuba nkaho bisubiye irudubi. Aya magambo rwose ngo yongeye gutuma n'abasirikare ngo ba Kongo bakanguka. Ese biraza gucura iki? Ibyo byose dukomeje kubitega amaso muri ibikorwa byose bya gisirikare ku butaka bwa Kongo mu nkuru zikomeye. Igoma rwagati ibintu byongeye guhindura isura mu buryo bukomeye cyane nyuma y'uko abasirikare barinda umukuru w'igihugu bihandagaje bakinjira aho bita Majengo bakajya mu rugo rurimo umugore n'abana n'umugabo, maze ubundi bose bakabafata bakabarasira icyarimwe. Abaturage bakabibona maze ibintu bikongera kudogera mu buryo bukomeye bakigaragambya bagafunga umuhanda bakawuzuzamo intosho ahantu hose, maze ubundi leta ikarucika rumira mu gihe ubwicanyi bukomeye cyane bukomeje kumvikana muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru uvugwa neza ko buhagarariwe kugeza ubu n'abasirikare bakuru ndetse n'ibikoresho byose kugeza ubu ngo bahaye aba basirikare biswe abazarindo ndetse ngo n'aba FRDC bimitse ubujura bukomeye cyane bumaze iminsi bwibasira abaturage mu buryo bukomeye. Imyigaragambyo ikakaye cyane yumvikanye ku munsi w'ejo tariki ya 17 z'ukwezi kwa 7 n'imyigaragambyo ikomeye cyane yahurije hamwe urubyiruko aba mama ndetse n'abandi baramaze iminsi ngo barifashe mu buryo bukomeye cyane ngo bitewe n'uko leta yari yaramaze nkaho kuyabafungiye amayira mu buryo bukomeye. Iyi myigaragambyo kugeza ubu nta kintu na kimwe imiryango ya societe civile yivugaho n'ubwicanyi karundura bukomeje kumvikana mu muryango kugeza ubu ubarizwa Igoma, ndetse n'abandi benshi bakomeje kwicwa bazira karengane mu gihe ibikorwa bya gisirikare byo bya M23 bihora bitabarizwa umunsi ku wundi. Hibazwa niba koko impuguke za runo ngo zibarizwa muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru havuga ubwicanyi bw'indengakamere bukorwa n'abasirikare ba FRDC ngo butajya bushirwa muri iyi raporo ngo butangwe, ariko nanone ngo ntihumvikane nanone ibikorwa ibyo ari byo byose ngo byase by'igisirikare cya leta ya Kongo kandi ngo cyaramaze kumara abaturage mu buryo bweruye. Kugeza ubu abaturage bose ngo bafite ubwoba bukomeye yuko ngo batazigera baramuka mu gihe atacyumvikana ngo iyo bita karanti voreri, ariko ibisambo noneho byo mu gisirikare byo rwose ngo bimaze kubarembya mu buryo bukomeye nyuma yuko bigiye bisambura amazu rwagati mu murwa mukuru, yewe bigakuraho ngo imbaho bikiba bikabomora amaduka bigakora ibikorwa by'ubusahuzi bihambaye cyane. Mbese ngo wagira ngo uyu murwa ngo n'ubundi bawuzanyemo abicanyi bahambaye cyane ku buryo ngo bakeneye ko 23 zitabara bwangu. Ariko nanone harumvikana undi umushoferi waswe amafaranga menshi cyane n'abasirikare bakanamurasa, n'umushoferi w'ikamyo kugeza ubivugwa neza ko yambukiranye imipaka akaba yaswe amadolari kugeza ubu ngabarizwa byibura mu 60,000 byose. Ibyo 60,000 bamuteze maze ubundi bamukura mu kamyo, ariko bivugwa neza ko hari abapolisi bashinzwemo ibyo mu muhanda bamwe bitwa traffic kugeza wasige bakorana n'igisirikare cya leta mu kwica abaturage neza muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Igoma ibintu bikomeje guhindura isura mu buryo bukomeye bitewe n'ubwicanyi karundura bukomeje kuba, kandi ngo leta irebera ntigira ikikora na kimwe. Kugeza ubu inama z'umutekano ziyobowe na Bacarigonza, yewe ngo n'abanji ko Kayiko n'abandi barimo ba Peter Chirimwami zimaze iminsi ebyiri zirebera hamwe ibibazo bikomeye cyane by'umutekano muke by'umwihariko mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Igoma hatumvikana intambara kugeza ubu 23 yashoje mu buryo bweruye. Ibyo byose ngo babyizeho ariko gisubizo barakibuze nyuma y'uko ngo barwanyije karanti voreri bagakora na operasiyo, ariko bikavugwa neza ko leta ubwayo n'abasirikare bayo bahindutse bisambo ruharwa kugeza
ibyorezo birara birasa abaturage bishaka kubiba bishaka kubica ibi byose bikaba ikibazo cy'ingutu kugeza ubu Kinshasa idashobora kwicarira mu buryo bukomeye cyane sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande tunyarukire mu mirwano aho bita Arimbongo Arimbongo na agace kugeza ubu kari mu kilometero kibarirwa byibura muri 15 kugira ngo kandagire neza mu mujyi wa Butembo na agace kugeza ubu kumvikanamo kandi nako urusaku rw'amasasu muri iyi minsi nyuma y'uko ye 23 iri mu bikorwa bya gisirikare kugeza ubu byo gukora uko ishoboye kose ngo uyu mujyi ujagaraze ndetse izana ufata ivana bwa ngo nyuma y'imyigaragambyo kandi kaze kugeza ngo kujijisha isi yose yabayiteguye na leta ngo kwamagana E23 yo iracyari mu kazi kayo gakomeye cyane ko gukora operation ibikorwa byo bya gisirikare bikomeye cyane byo kongera kubabaza FARDC mu buryo bwa nyabwo amakuru dufite atugeraho yabaye ku munsi wejo neza ni hafi mwijoro kuko ngo hari saa 12 neza zuzuye ubwo FARDC n'abasirikare bayo babwirwaga ko bagomba gufata ibikoresho bakajya mu cyo bita patrol ubwo nta yindi reparatune yarigizwe na advance patter zigera kuresha tuzose zifite ibikoresho bya gisirikare bigezweho pickup za gisirikare ziriho imbonda za machine gun na paralozi nini cyane ndetse bakagira ngo n'imbonda za mota n'ibisasu byazo kugeza uru batwaye bazi neza ko bashobora kubyifashisha neza muri ibyo birometro bice cyane mu gihe babonye E23 isa nka icaracara igihe rero basimburaga abari bahamaze iminsi kugira ngo nabo bajye kwitekerezaho no gufata akaruhuko bivugwa neza ko E23 advance party yabo yari bategereje mu buryo bwa nyabwo muri ya gahunda yabo yo kubafatira mu nyuguti ya U ubwo bashidukaga rwose bafatiye imbonda kwinyagambura no kuva aho hantu ngo byabayobeye mu buryo bukomeye babanza kurasa abafite imbunda zikomeye zishobora kurasa kure n'amasasu manini ashobora no kurasa mu baturage maze ubundi abasigaye bose barabacucuma ivumbi riratomoka abagira kuri 50 bahasiga ubuzima mu masegonda make cyane ubundi yo kipe niko kwinjira muri ayo makamyo nayitangira kuyatwara nibyo bimodoka byose byuzuyemo ibyo bitwaro barabijyana E23 ibaye operasiyo ya mbere ikomeye cyane ikozwe yo kwambura FARDC intwaro ndetse n'abasirikare baziriho bose bakasiga ubuzima mu gihe ngo biba byizewe neza ko ngo ibi bikorwa byose ngo bya gisirikare ngo byashizwe mu bwenge buhambaye ngo na General Mundosi akiri ariko FARDC mw'abantu mwe iri kwahurira n'akaga gakomeye kugeza ubu ku butaka bwa Congo aho bita Arimbongo muri teritwari ya Rubero no hantu honyine kugeza ubu ngo FARDC ngo habonetse abasirikare benshi bapfiriye icyarimwe hatari n'imirwano ikaze cyane kugeza ubu noneho bikongera gutungura uyu Mundosi akiri utazi ibyo bikorwa bya gikomando nuko bimeze kugeza ubu aratangaza ko ngo kugeza ubu afite umujinya uhambaye cyane no kwihorera kwe gukomeye cyane ngo E23 kwitegure ariko se izakwitegura ite mu gihe ibikorwa bya gisirikare n'ubundi bikomeje kandi ikomeje no kwigwiza intwaro muri ubu buryo nk'ubu ngubu izambushi zikomeye cyane ntizahirukaga kumvikana muri ibikorwa byose bya gikomando bikomeye cyane bikora byumvikana ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Congo by'umwihariko mu bice E23 itabigenzura ariko ikora uko ishoboye kose kugira ngo icangemo akantu FARDC ngo itirara ngo igira ngo E23 ibyo kurwana kinyeshamba byarahagaze ngo jyambwa se yabaye igisirikare cya leta ngo kirwana cye diplomasi irekada ibyo byose byamaze guhagarikwa ngahubwo ni imirwano karundura kugeza ubu igomba kumvikana isa ku yindi n'umunota ku wundi uko byagenda kose sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ese abaturage baravuga iki ngo kuko nta perezida bagira kuri ingoma ya gisekedi ngo yangiritse mu buryo bukomeye Kongo igahinduka akavuyo ibyo umutekano rwose ngo bikaba umugani neza mu gihe ngo uyu mugabo gushigikira intambara ngo n'uburyo azikundamo rwose ngo bimaze kugaragarira bene igihugu bose kuko ngo ntacyo akora kugira ngo igihugu cye kive mu bibazo bihambaye cyane ngo birimo iby'urugamba karundura kugeza uwashoza kuri 23 kandi ngazi neza uko ikibazo yagakwiye kugikemura guhora ngo yitirire ikibazo u Rwanda ndetse na Uganda nibyo byamugize ng'imbata yo kumva gashaka intambara no gutuma abaturage ba Congo bahura n'ibyago bikomeye by'umwihariko bari muri Kivu y'Amajyaruguru we yita ko haratari abantu kugeza ubu abaturage bose baravuga neza ko nta baturage afite kandi koko ngo nta na leta afite ko bicuza impamvu bamutoye kugeza ubu akaba yongeye gusubira ku butegetsi agiye gukubicisha mu buryo buhambaye cyane kugeza ubu uyu nguyu nawe ari mu bantu bateje akaga gakomeye kuko Cirombo kugeza ubu nta kintu na kimwe arakora ngo yerekane neza ko hari icyaharanira byibura bijyanye n'abaturage bari mu kaga gakomeye no mu buzima bubi ku butaka bwa Congo mu gihe ubizi ko abayibereye mu buzima buhenze we n'abayoborana nabo mu bikorwa byose bakorera Kinshasa yewe ngo kubafata hari Kivu y'Amajyaruguru nka hari ntari itabaherereyeho mu gihe ibikorwa bya gisirikare byose intambara karundu rikomeza kumvikana mu burasirazuba ngo ntacyo akora kugeza ubu ngo ihagarare cyangwa se ngo igire uko yagabanya ubukana ubwo ari bwo bwose ahubwo agakomeza kwenyegeza kuzana ibikoresho ndetse n'abasirikare b'abacancuro bo kurimbura abaturage dore ko abasirikare babo birwanaho n'ubundi gupfa ari byo baba bategereje ibi byose nabyo bikaba ikibazo gikomeye abaturage ba Congo bakomeje kwibaza ese Gisekedi ni perezida wacu cyangwa se n'umwicanyi karundura ngo kugeza uwaje ku butegetsi
ubutegetsi byose bikomeje kuba ikibazo cy'ingutu mu bikorwa byose bikomeje kumvikana ku butaka bwa Kongo. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande neza ni ibintu bikomeye biri kumvikana ku kigo cy'imirwano byabaye amayobera mu buryo butangaje cyane nyuma y'uko ubutegetsi bwa Kinshasa butegetse tamajoro iyowe na bwana Christian Chiwewe kamagara mugenzi we w'igihugu cya Uganda ayo nta wundi ni General Muhoozi Kainerugaba ukuri igisirikare cyose cya Uganda Kongo. Niba koko ngo badafashe igisirikare cya M23 akwiye gutegeka kimwe mu gice cy'abasirikare be ngo bari Ituri bakaza kwifatanya n'abasirikare be baherereye neza mu gace kugeza ubuka Butembo ngo bakarwanya M23 ngariyo bise teroriste n'abasirikare b'u Rwanda ngo bagasubizwa inyuma ngo bitabaye ibyo koko ngo bagakora neza ku mfamo ko bafashe umutwe M23 mu buryo bweruye mu gihe ngo batabafashije igisirikare cya Kongo kurwanya ngo iterabwoba rikomeje kubataka neza ngo kuri ubu butaka bwabo. Ese telefone yavuye neza Kinshasa muri tamajoro ikagera neza Kampala mu murwa mukuru wa Uganda ihamagaye Muhoozi Kainerugaba muhungu wa Yoweri Kaguta Museveni yo kurwanya M23 yasubijwe iki? Byose turaje tubikubwire ni inkuru ikomeye cyane iri gutegeka bitangaza nka African Intelligence. Natwe tugiye kugaruka neza gatanu kuri gatanu mu buryo bwimbitse. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande kwinjira Butembo agahenge karangiye. M23 yari yiteze ibitero karundura mu bice kugeza ubu byose yamaze kwigarura muri aka gace birimo Kirumbu aho bita Kasehe ndetse ngo naho Matembe aho hose yari hamaze kugotwa n'abasirikare ba FARDC bari bagamije kurasa M23 ku bubi na bwiza. Ibibi byose ngo M23 ngo yabarateje muri ako gace ngo bishaka kuvanwaho. General Karigonza yahaye Mondosi akira amategeko akomeye cyane ngo kurwanya M23 imirwano yatangiye bose bayisekera imbuzi nyuma y'uko bafashe n'insoresore zo muri ako gace z'abaheza nguni cyane cyane zaturukijwe mu gace ka Butembo zikagaragara ziri no kwigaragambya guhera byibura ku tariki ya 16 17 mu migenzo karundura ya gakondo ndetse ngo y'uburozi bukomeye cyane buhora bwumvikana muri ako gace. Bose ngo bahabwe imbunda babwirwa neza ngo kuba abasirikare ngo katari kuba barakoze ifunzo rikomeye kahubwo kumenya kurasa no gupima mu cyico neza ngo aribwo buryo bw'ingenzi cyane barwanamo. Ese Kongo yakoze irihe kosa rikomeye? Amakuru akomeye cyane afite katuze tuyakubwire. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turinjira neza Imasisi tubabwire neza ko M23 nyuma y'uko ikoze operasiyo zose zigomba gutuma ngo Imasisi yose yigarurirwa umugambi munini cyane kandi mugari wa M23 ukomeje kwishirwa akadomo ndetse ukanagerwaho byanyabyo ngo ariko FARDC iteri hagati mu ryinyo ntizi ko ibyiri gukora byose kugeza ubu yamaze gutebwa imibare ikomeye cyane. Ese itsindwa ryo rizaba riherereye hehe? Amakuru kuri tagitike y'urugamba M23 yamaze kubashiramo ni nko kubaruba neza by'abarubyite. Ibyo byose turaje tubigusesengure neza gatanu kuri gatanu. Si ibyo gusa ariko nanone turagaruka ku mutekano muke ukomeje kumvikana igoma mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru cyane cyane ngo abasirikare kugeza ubu bose bamaze guhinduka ibisambo bashaka kwica abaturage bakabiba isaku yindi n'umunota ku wundi. Ibyo bibazo byose bizakemurwa nande mu gihe M23 itahabwa ikaze n'aba baturage kugeza ubu ngo bakore ibishoboka byose maze imenye amakuru? M23 ifite uburyo bworoshye bwo kwinjira muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Katuze tuguha amakuru y'ingenzi kandi yeruye. Byose bikubiye muri aya makuru ku mutekano politiki na diplomasi twamaze kugutegurira. Ikaze mwese nshuti zacu z'akadasohoka mwiruke kubana natwe mu kanda like subscribe ni kuri ubutumwa mutuku mukore no kunzogera maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Urugamba rwashushe ndetse rwabaye agatogo ku butaka bwa Kongo kubera raporo kugeza ubuzakije umuriro z'umuryango w'abibumbye n'impuguke zazo zakoze neza ngo murasirazuba bwa Kongo ngo zigasanga igisirikare cya Uganda ngo kiri gufatanya n'u Rwanda mu gufasha M23 ngo mu kuyobora ibikorwa bya gisirikare ndetse n'ibindi bikorwa bihambaye cyane biri gutuma M23 itsinda ingabo za leta mu buryo bukomeye. Nyuma y'uko batavuga rumwe na leta ku butegetsi bwa Kongo bihaye neza gisekedi n'ubutegetsi bwe bagatangira kubatuka ibitutsi yewe bituruka no kubabyeye bati mwebwe mwaranani ibikorwa byanyu ntimugira icyo mukora kugira ngo Uganda muyishinje ibi bikorwa byose kandi ngo munasohora amatangazo ayamagana ibikongo yahise ibikora mu buryo bwihutirwa cyane ndetse itangira no kubirakariramo kubera ngo ifite byinshi kugeza ubu yahomba iramutse yivanye mu masezerano ifitanye n'igihugu cya Uganda. Ariko nanone yanga kuvira mwaho kuko ngo bamenye neza ko Uganda aricyo kigega kinini cyane kibikorwa n'imfashanyo kugeza ngo M23 ifite muri ibikorwa byose no kuboko kunini muri ibikorwa byose bikomeje kumvikana
kumvikana byo guhondagura FRDC mu buryo bukomeye. Umwanzuro ngo ukomeye cyane watanzwe n'ikinyamakuru African Intelligence bemeza neza kwa makuru y'ubutasi yabagezeho Gisekedi ngo nabambari be bose bagiriwe inama ngo yokuba ngo bicaza neza ngo mugaba mukuru w'ingabo za Uganda ariwe Muhoozi Kainerugaba bakamuhamagara ngo bakamubwira neza ko agomba gushigikira ibikorwa ngo bya FRDC. Ibyo kandi ngo hita batangira kwishira mu bikorwa maze Gisekedi ategeka uwo bita General Christian Shiwewe Songwe Sako agomba gufata telefone ye y'umugozi maze ubundi agahamagara Kampala kuri mugenzi we ariwe bwana Muhoozi Kainerugaba uyobora igisirikare cya Uganda cyose, ndetse banahuye bari kuvugana ku bya operation yitwe Shuja hafi n'umupaka wa Uganda mu mezi make yashize. Uyu mugabo rero nta kudindikanya ngo yafashe telefone ye arayifata maze ashiramo nimero rwose zo banya Uganda bakuri igisirikare, ahamagara Muhoozi Kainerugaba rwose aramwitaba kuri telefone amubwira ko ashaka kumuha proposal kubera ngo ingingo nyinshi zakomeje gufata igihugu cye kubufasha kugeza ubaha M23 ndetse ngo bakabihakana, ariko ngo ibi byose bikaba bizwi. Yamuhaye proposal ikomeye cyane amubwira ko operation bakorana yitwa Shuja ifite guhindurwa kugeza ubu, ariko amasezerano akagumaho imikoranire ariko igisirikare cye akagisaba ko kivanga ku imbere ku rugamba kurwana ku ruhande rw'igisirikare cya FRDC barwanya M23 aho bita Butembo muri teritwari ya Rubero. Ahose ngo M23 ngo iri kubataka n'imbaraga, anamubwira neza ko rwose ingabo ze zigeze uruhare muri ibi bikorwa ndetse n'igihugu cye kugeza ubu cyaba koko kigaragaje ko kiri ku ruhande rwa kure y'ibikorwa byose bya gisirikare. Mu gisubizo cyeruye Muhoozi Kainerugaba yavuze neza ko amasezerano bafitanye ari ukurwanya iterabwoba, kandi umutwe w'inyeshamba M23 atari uw'iterabwoba ko ari umutwe kugeza ubu w'abarwanyi bashaka iyo kuba ndetse bashaka n'ibintu byoroshye cyane ubutegetsi bwa Kinshasa bwakagombye kuba bwarabahaye, bityo ko ingabo ze badashobora kuzishora mu bwicanyi nk'ubwo ngubwo bwibasira abaturage ndetse bugatuma birukanwa mu byabo, ahubwo bo barwanya iterabwoba rituma abaturage bicwa neza neza muri teritwari kugeza ubu ya Beni cyane cyane abo bita Abahima. Kugeza ubu ibyo bisubizo bye yamuhaye byongeye gutuma ubutegetsi ngo bwa Kongo buzurura mu buryo bukomeye ndetse ngo bwerekanwa ikintu gikomeye cyane, ndetse ngo batangira gukomfaminga neza ko ubutegetsi bwa Uganda ngo bufasha M23 ndetse ngo bari gushaka umutushaririye cyane bashobora kuvugutira neza neza ngo iki gihugu, ariko ngo nabwo bareba kwiteranya na Uganda n'u Rwanda bitameze neza, kandi u Rwanda narwo rubana neza n'igihugu cya Uganda ngo nabyo bikaba ikibazo gikomeye. Muri make ubutegetsi ngo bwa Kongo bwamaze kuzengurukwa ndetse ngo bwaguye no kamashu mu kibazo gikomeye cyane ngo kugeza ubu ntibazi uwo bari tumwanzi n'umukunzi maze ubundi ngo ibintu bihindura isura. Urugamba muri make rwamaze kuba imbere nge mu buryo bukomeye Gisekedi, ndetse ngo namufasha gutekereza bamwe bitwa abajyanama be ngo gusinzira bimaze kwanga muri iyi minsi kubera ibikorwa bya gisirikare bimaze kubasaza mutwe mu buryo bukomeye, nk'uko ibinyamakuru bitandukanye bikora bikurikirana iby'amakuru akomeye cyane imbere ku rugamba bibitangaza. Kugeza ubu ariko ntiharasobanuka neza iby'ama operation ibikorwa bya gisirikare kugeza ubu byakorwa mu gihe igisirikare ngo cya UPDF cya Uganda ngo cyaba kivuye ku butaka bwa Kongo by'umwihariko muri operation yitwe Shuja cyirukanwe na Kongo cyangwa se mu kwiteranya na Kongo mu buryo umwe cyangwa ubundi, kandi umutwa ADF na rukidegembya neza neza kuri ubu butaka wica n'abaturage mu buryo bukomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande dusesengure neza iby'intambara kugeza ubu karundura yongeye gutangizwa bundi busha n'abasirikare ba FRDC ngo bagamije ngo kwinyara mu sunzu basubiza inyuma M23 yakomeje kubanikira bikomeye muri teritwari kugeza ubu ya Rubero, maze ubundi ngo aba basirikare bose bakaba bahawe amategeko ahambaye cyane yo kurasa M23 mpaka neza neza ngo bayirukanye neza mu birindiro byose yamaze kwigarurira bijye kwegera neza aho bita Butembo ndetse n'umujyi wa Rubero. Amakuru dufite kugeza ubu Charigonza ndetse na minisitiri w'ingabo bose barahuriza hamwe bati twese tugomba gukubita M23 mpaka tuyivanye muri itere twari kubina bwiza, tugomba kwirimbura uko byagenda kose. Ibitero byinshi byiteguwe aho bita Matembe ndetse no mu duce kugeza ubu turimo Kasehe, aho hose niho hagaragaye imyiteguro ikomeye cyane guhera ku munsi w'ejo ku tariki ya 16 n'imyiteguro karundura y'ibisasu binini cyane bya misile, ibimodoka bya BM21 byapakirwaga ngo ubutitsa, ndetse bikanavugwa neza ko ibyo bimodoka byose byari bigamije ngo kurimbura M23 bya nyabyo mu bikorwa bya byose bya gisirikare ngo yamaze gutegura ahantu hose hari birinduro bya Kasando ngo hose re gushirwa muri target yo kuzaraswa mu buryo bukomeye hifashishijwe iby'ibikoresho byose, ariko mu gace kitwa Matembeho niho byari bikomeye cyane nyuma ko FRDC ihegereje aba wazarendo ikahegereza abasirikare b'abarundi ikahegereza abasirikare bose ngo yamaze gukura neza mu basirikare ngo batanabaho bagiye bafatwa nk'insoresore ngo ziyemeje ngo gushigikira FRDC mu buryo bwihutiweho ngo kubera muri bihe bidasanzwe kugira ngo umujyi wa Rubero utazafatwa. Izo nsoresore zose ngo
zikazanwa ku rugamba zibwirwa neza ko ngo kuza uzikurasanga ibyo by'ingenzi ngo kuba ngo waratojwe ngo ibyo bitagira neza ngo umusirikare ngo kuko ngo nabatojwe bose barirukaga kugeza ubu ibyo bikorwa byose bya gisirikare kuri uyu munsi niho humvikanye ko igisasu cya mbere cyaturitse intambara kataraboneka ikabira tangiye byanyabyo ubundi kurasana kwinjyana muntu kukongera kumvikana imbunda ziravuza ubuhuha ibisasu bisekura ahantu hose ngo M23 yabiherereye mu gihe M23 kwirwanaho kwayo nako kuri ku rwego rwo hejuru mu gihe ngo arifite misile ziyo by'amakompora nyinshi cyane yamaze gutegura ndetse ngo yanatse igisirikare cya Congo muri ya mirwano ndetse no muri bya bikoresho byagiye bifatirwa mu bice bitandukanye yirukanamo abasirikare umunsi ku wundi n'isaha ku yindi amakuru dufite neza neza ava ku kigo cy'imirwano atari hivumbi aremeza neza ko ibikorwa kugeza uko ko bya FARDC byashizwe ku rwego rwo hejuru ariko M23 tarasimburwa na metro nimwe nyuma y'imyiteguro nayo yakoze zihambaye cyane zo gukomeza kubarika ngo bakirwanaho maze ubundi ngo FARDC karasagura ngo igihe cyose ubundi yazarekera nubo bakayataka bakayereka igihandure muri ibikorwa byose bya gisirikare dore ko advance yabo party idashobora gupfa kwegera imbere kuri M23 intare za sarambwe zishingitse ziteguye kumira uwari wese wiha kwitegura ngo gukora ibikorwa byose bya gisirikare ngo byitwa ngibyo kubasatira cyangwa se ngo kuza ngo mu bikorwa by'imbona nkubone sharing zabo ze ngo barazimenyeye rwose no kuzihisha ndetse no kuzikwepa nibyo bamenyeye mbese muri make imirwano y'inyeshyamba muri utu duce kugeza uri ku rwego rwo hejuru ndetse ngo benshi badashobora gupfa kwiyumvisha ariko nanone M23 nayo igahabwa gasopi imwe k'ibikorwa byayo byose kugeza ubigomba kuba byitondewe cyane kikosa rimwe gusa yasubizwe inyuma na nabi ndetse igahomba n'abasirikare benshi n'utu duce twose kaduhomba bitewe n'umubare munini w'abasirikare ibikoresho ndetse no kwiyemeza kwahawe ingabo ndetse ngo n'akanyabugabo ndetse n'iterabwoba ryashyizwe muri izi ngabo muri iyi minsi ziri kuva ku rugamba ngo izitorotse zose kugeza ubu ziganishwa igihano cyo kurupfu ibyo byose ngo bikaba ikibazo gikomeye M23 ititonze gishobora kuyigonga si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande benshi batuye muri teritwari ya Masisi M23 iri kugenda irangiza kwigarurira bati M23 niramuka yigarurira aka gace kose kagashira nibwo buryo bwonyine bwo gukontorora Congo mu buryo bweruye kandi bukomeye kandi butazigera bujegajezwa n'icyari cyo cyose mu gihe operasiyo n'ibikorwa byo bya gisirikare byose byabifite icyicaro gikuru kandi ngo bikagira ubuyobozi buhamye ndetse n'agace kanini ko kugenzuriramo ibyo bikorwa byose FARDC buretse guhora mu bitero shuma ngo ndetse no kuba iwazarindu n'abasirikare ba FDL batashira mu baturage ibyo byose byazashira M23 murunga bangabo rwo guhora batekereza uko operasiyo zabo za gisirikare zose zagenda mu gihe FARDC kugeza ubukura kakanya iri gucunganywa n'ibintu bikomeye byo gutesha M23 umutwe kuko gutsinda abarwanyi byo ngo ku rusasu byagaragaye ko neza bidashoboka M23 iragenda igera ku ntego zikomeye cyane zo kugira karere yigengaho no gushinga neza igihugu ku butaka bwa Congo isa ku yindi n'umurota ku wundi kugeza ubu abakuriye neza iby'ibikorwa bya gisirikare bavuga ko M23 ikihigarurira rwose kujya gushaka umujyi wa Goma ngo ari ibintu byoroshye cyane kandi abasesenguzi bakagaragaza neza ko nabyo ari ibintu byoroshye kandi bishobora gukorwa vuba mu gihe yakomeza gushigikirwa muri ibikorwa bye byose bya gisirikare no kutabura imbaraga no gutakaza morali muri izi operasiyo zose zikomeje kumvikana ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Congo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande nyuma yuko amakuru akwirakwijwe ndetse isi yose ikamenya neza ko M23 ngo yamaze kwinjira ikibuga cya Goma ikayobya radari ndetse ngo ikanafunga na GPS ariko bigatungurana indege zibonetse neza kuri iki kibuga cy'indege ziri kwagwa isaha ku yindi n'umunota ku wundi benshi bakibaza iyo byo byaheze ndetse ngo bakibaza ko ari propaganda M23 ngo ibi byose ngo rwose yari bizi ko bizaba ariko noneho uburyo itunguwemo FARDC kajugujugu zirenga eshanu kugeza ubuze zagurutse ku kigo cy'imirwano ibyazibayeho nagabo mumanwa mu buryo bukomeye cyane nyuma y'uko zikoze impanuka mu buryo butunguranye zigatangira kuba nk'izanutse butosho umuriro ukongera ukaga kuri iki kibu bose bareba maze ubundi bagahita bemeza amakuru kugeza ubu y'ibibazo byongeye kuvugwa ngo ariko bikaza gukececeshwa M23 yabiri guhana byeruye igisirikare cya FARDC ndetse na Charigonza ngo wari wiyemeje kujya kurimbura M23 mu bice bitandukanye birimo na Butembo ngo ndetse ngo no mu nkengero z'umurwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma katuze tugwa amakuru y'ubwino noneho turayafite 5/5 biratunguranye cyane si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande aho bita Matembe n'ahandi ni muri teritwari ya Rubero nyuma y'imyiteguro ihambaye cyane twababwiye
neza ku munsi wejo igisirikare cya FARDC kiriwemo imyiteguro karundura rwagombaga kurimbura M23 imirwano yamaze gutangira nyuma y'agahenge ibi byose byavuzwe ngo byongeye gutaha urusaku rw'ibisasu n'ibiturika bihambaye cyane kuri M23 kwirwana uko yakwashizwe ku rundi rwego M23 iri gukoresha iriye koranabuhanga kugeza ubu irwanye igisirikare cya FARDC kugeza ubu ngo cyamaze kurya karungo mu buryo bukomeye ibyo byose na operasiyo za gisirikare zikomeye cyane turaze tuzikunyuriremo neza gatanu kuri gatanu ese mwabimenye neza ko M23 yamaze gufata Minova mu buryo kugeza ubu bukomeye ndetse benshi batari no kwiyumvisha nyuma y'ubusesenguzi bwimbitse bw'ibikorwa byabo bya gisirikare muri ako gace ndetse no guhitana abasirikare b'Abarundi saa ku yindi n'umunota ku wundi mwamenye ibyabaye uyu munsi ku basirikare n'ubundi bariyo barimo abazarendo hakabamo abasirikare b'Abarundi abenshi dore ko bamaze no gutoroka bakurira ubwato buberekeza neza mu Kivu ntawe uzi iyo bagiye abenshi ariko ngo berekeje muri Kivu y'Amajyepfo ngo bagiye gushaka uko batoroka iyi mirwano ku bina bwiza ayo makuru yose turaje tuyakubwire neza gatanu kuri gatanu ariko se bite ku butegetsi bwa Kongo kugeza ubu ukomeje gutitira mu buryo bukomeye nyuma y'itorwa rya perezida w'u Rwanda Paul Kagame wiyemeje guhangana n'ubutegetsi bwa Kinshasa ngo kugeza ubu bwari butegereje amatora ngo ubundi bufate izindi myanzuro zifatika ku bikorwa kugeza ubu bita ko ari iby'ubushota ngo byo gufasha M23 kubona intwaro n'ibikoresho bya gisirikare ibikorwa bikomeye Kinshasa yicayemo kugeza ubu munama karundura ziri guhora zikorwa n'udutsiko kwamaze kushingwa mu butegetsi byose ngo bifite inshingano zikomeye cyane kuri ibikorwa byose bya gisirikare bikumvikana muri Kivu y'Amajyaruguru turaje tubabwire neza akantu ku kandi muri aya makuru atandukanye ku mutekano politiki na diplomasi ikaze mwese na none inshuti zacu z'akadasohoka twongere duhurire hano turebe hamwe byose bikomeje kuvugwa maze mwibuke kubana natwe mukanda subscribe kuri kuri rutomo to kumukore no kunzogera maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye n'amakuru akomeye tujye guhera neza igoma mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru ngo kugeza ubutegetsi bwa Kongo bwagerageje uko bushoboye kose kugira ngo bukomere atajya hanze ngo batumva neza ko ubu igisirikare cya Kongo gikomeje gutsindwa kitaranarwana mu buryo bweruye nyuma y'uko Cari Gonza yigambye ko agiye kurwanya M23 ngo mbaka yitsinze akayivana neza ku butaka bwa Kongo akanivana no mu nkengero zose z'umurwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru igoma ibibazo bitangiye kuba neza neza mu butegetsi bwa Kongo ariko by'umwihariko twebwe katwibande neza ku fungwa ry'ikibuga cy'indege komeje kubagezaho nyuma y'uko ubutegetsi bwa Kongo bwari bwamaze gutangaza ko radari zabo zinjiriwe ndetse ngo n'ikoranabuhanga ryitwa GPS kugeza ubu ngo rifashe indege kuyobora ibice bitandukanye kumenya ubutumburuke ndetse no kumenya neza ko ikirere kimeze neza ubundi ngo bakagwa aho bashaka ibi byose bikavugwa bikarangira tukanababwira n'iby'amakuru kugeza ubu iyi GPS yagombaga kuba yakoreshwa ndetse tukanababwira n'imbogamizi zari zihari kuko ngo iki kibuga cyari gisa nk'icyafunzwe burundu kuko indege nyinshi zitwawe n'abapayiroti batamenyereye ibyo gutwara indege rwose ngo zitabaga zatinyuka kugwa kuri iki kibuga cy'indege zagombaga gukora impanuka cyangwa se zikagonga izo zihasanze ibyo byose bikaba ikibazo gikomeye Kinshasa yari yibajije bikayobira ariko icyatunguranye n'uburyo benshi babonye indege zikomeje kugwa kuri iki kibuga ndetse kugeza na n'ubu ngubu urujya n'uruza rukaba rwarakomeje kumvikana ubutegetsi bwa Kinshasa ngo bugasobanura neza ko ngo ari abapayiroti kugeza ubu bazi ibijyanye n'indege bajya bagwisha indege neza neza kuri iki